ndakuramukije wese unkurikiye muri aka kanya nk'uko bisanzwe iteka ni Yvonne Mushimiyimana cyangwa se Sister Yvonne ubasuhuza nkaba ngiye kubagezaho ubuhamya bwa Graciele w'imyaka 20 y'ubukuru akaba akomoka mu gihugu cya Brazil aratangira agira ati mama n'umugabo we utari data bahoraga batongana tukaba twari dutuye ahitwa Anachaju gutongana kwabo kwagendaga kwiyongera birushaho kuba bibi cyane ku buryo ubwana bwanjye bwari bwuzuye umuvurungano no kwiganyira nakuze ntazi Imana kandi sinigeze njya mu rusengero gusenga umunsi umwe ubwo nari mfite imyaka 18 masenge wakundaga kuza kudusura yaje kudusura ariko noneho umunsi yatangajwe nibyo nawe yiboneye bitari bisanzwe yarambwiye ati umuryango wanyu ni mwiza cyane atari ko mwabuze Imana yese ambwira ati ngwino tujye gusenga ati urusengero rwa mbere turi bubone nirwo turi bwinjiremo twavuye mu rugo tugenda n'amaguru tujya gushaka ahantu hose haba hari urusengero ngo tujye gusenga ubwo yari jyewe masenge umugabo wa mama ndetse na mama na murumuna wanjye na musaza wanjye tudahuje data itorero rya mbere twahingukiyeho nibyo twinjiyemo hari hari abasore benshi n'inkumi aribo bari bayoboye amateraniro kandi nyuma yaho baje n'iwacu mu rugo icyo gihe batangiye kujya baza kutwigisha bibiliya muri icyo gihe baje iwacu nari ku ishuri maze sinakurikirana ibyigisho bya bibiliya ariko mama nabo tuvukana bagiye muri ibyo byigisho maze twese dutangira kujya tujya gusenga mu gihe gitoya amahoro yasabye mu rugo rwacu ariko nyuma yaho nanone ababyeyi banjye bongeye gutangira amahane yabo nk'uko byari bisanzwe ndetse batangiye kujya barwana ku buryo burusu bwa mbere igihe cyarageze mama yumva atagishoboye kubyihanganira arigendera ubwo natwe twaretse kujya tujya gusenga kuko ntashoboraga gusiga abavandimwe banjye bityo bigatuma ngumana n'uwo nitaga data ariwe wari umugabo wa mama hashize amezi makeya ubwo hari ikigoroba numvise telefoni ihamagaye umucuruzi umwe w'imyaka 26 y'ubukuru witwaga Rafael yavuze ko yifuza umukozi wamubera sekretari ambaza ko naba nshaka ku kazi yari yarigeze gusura ishuri nigagaho asaba umuyobozi w'ishuri kumuha umunyeshuri ushimwe muri icyo gihe twavuganiraga kuri telefoni musaza wanjye uwo ngo mutoya tudahuje data yari afite imyaka 12 y'ubukuru icyo gihe yumvaga ibyo tuganira yahise ambwira ati ahantu ni heza ati ndahazi kandi uzajyayo nemeye ako kazi bidatinze nsobanukirwa ko umukoresha wanjye mushya atameze nk'abandi bantu mbere yo gutangira akazi yarasengaga hari ibyo kurya bimwe na bimwe ataryaga umunsi umwe ubwo nari ndi mu modoka ye yashyizemo indirimbo nziza cyane nari narigeze kumva mu rusengero ubwo najyaga gusenga natangiye kuririmbana nawe iyo ndirimbo Rafael yaranyumvise maze arambaza ati mbese ujya ujya gusenga naramwikirije intego Rafael nawe yambwiye ko ari umuntu usenga cyane maze andarikira kuzajyana nawe gusenga naramwangiye ariko yakomeje kunyigiga hanyuma umunsi umwe nemera kujyayo ndetse byagenze neza nkomeza kujya njyana nawe nabatijwe Gashyantare 2017 wa musaza wanjye tudasangiye papa witwa Genevard nayo yabatijwe mu mezi make yakurikiyeho barumuna banjye babonye ko imico yanjye yahindutse kandi ko nsigaye nkunda gusenga imyenda nambaraga natangiye kubona ko yari inkojeje isoni ubwo namaraga kubatizwa natangiye kwambara indi myenda mishyashya iberanye n'abakristo natangiye guhindura byinshi mu byo naganiraga mbese nari narahindutse ku buryo bigaragarira buri muntu wese haba mu byo mvuga no mu byo nkora imico yanjye yari yaramaze guhinduka ibyo byatumye barumuna banjye bombi Yasmin w'imyaka 18 y'ubukuru na Evelyn w'imyaka 15 nabo batangira gukunda gusenga nyuma y'amezi 5 batijwe
Rafael yansabye ko twabana nkamubera umugore ndamwemerera. Ubu turubaka inzu nshya kandi tuzashyingiranwa ubwo izaba imaze kuzura. Ndasengera ababyeyi banjye ngo nabo bazamenye Imana. Jyewe nabo tuvukana dushikamye mu Mana, imibereho yacu yarahindutse burundu. Byaba mu mivugire, inshuti zacu, imyambarire yacu, mbese ibintu byose byarahindutse. Mu itorero ryanjye nkora mu cyiciro cy'abantu n'icy'umuziki. Musaza wanjye aracyari muto cyane ku buryo atajya icyiciro ayobora mu itorero, ariko nawe ari mu Mana. Twifuza yuko ababyeyi bacu bazamenya Imana kandi ko batazongera kurwana no gutongana, kandi twakwifuza yuko bazabana bafite Yesu mu mitima yabo, kuko ari we urinda ibibi byose mu rugo rwose. Ubuhamya bwa Gracien ntahaburaniriye. Ndagushimiye wowe wakurikiye ubuhamya bwose, urarikiye yuko utazacikwa no ku munsi w'ejo. Ugira umunsi mwiza.